Thank you.
Rwanda ni gihose kayeje yi kayitare yarapfuye gatari yarapfuye ngirimo te
yagiye Bugande nibakibaho nibatarabayeho ariko nta kibaho kuko abayaranje ni mu Rwanda wagiye Bugande ningirumpatsi akaba ndi imfura ya Rujindiri yego ikindi kibazo Rujindiri yapfuye mu mwaka yapfuye mu 1991 yarafite imyaka 91 umuntu wari ko yari n'indi n'ibihotanye cyane muri 1991 tuzi ku Rwanda rwa yari bimeze yari bikomeye cyane iri andi ni bo nta kibazo bwo yamuteye ikibazo se nta cyo yamuteye nubwo byari kuza wenda byaje yarashaje yego urumva yari amaze gusaza wenda byari kuza mbese iyo biza wenda kuba kiriho ntabwo natwe tuba tukiriho kuko baba baratwishe baratwicanye nawe none kuko bavuga ngo hariya ngo dutere kwa Rwabugiri bari barabuhinduye Rwabugiri Rujindiri bamwita Rwabugiri ubwo rero urumva reka tujye kwigiraho ibintu hariya bari barabwitiriye noneho uziko inkotanyi cyane ni ingabo za Rwabugiri na Rwabugiri ari inkotanyi noneho rero nicyo cyatumye ngo tujye kwa Rwabugiri noneho rero mbabwire yego sogokuru yari mahwere niwe ubyara Rujindiri noneho Rwabugiri yamushyingiye umurundi kazi witwa Gicumunatiro nk'uko kundi twabivugaga Gicumunatiro yari azi gucuranga urumva umurundi kazi yigisha sogokuru gucuranga noneho bacu nabo biga kwerura uziko abarundi bacuranga bagira ngo shasha ibya bintu byabo ngo bagira ngo abanyarwanda batabumve ngo batabimenye no kuryama ngo bagira ngo abanyarwanda batabumve sinzi ibyabo ngo turashaka ko abanyarwanda batabimenye ibindi rero no gucuranga kuko bagiye ngo tutabimenye yego noneho ubwo ngubwo sogokuru yiga kwerura acuranga inkotanyi acuranga rwamwiza acuranga rwahama nyamibambwe inkuza ya mwezi inkuza yakunze kirima yakunje bigango inkuza ya kirima yakunje bigango nuko inkuza nuko ivuga ikindi rwahama ni igitero cyo kurimira marwa bugiri yateye abagome bamurwanyaga mbese ni nk'ibyo byose yego rwahama se rwahama ni igitero cyo kurimira ma bagihimbye ko ari rwahama noneho bateye ku ijwi kuri mirama ni ku ijwi rwahama ni rurabaye ni rurabaye rurabaye nicyo bivuga ni igitero cyo kuri mirama yego none se mukecuru mu bana batanu ba Rujindiri uwafashe inganzo ye nkawe ninde ni wowe wenyine cyangwa hari abandi bose bari barashize noneho uyu mwana niwe nabyaye wakati mu nda yanjye jyewe nibyaye ndi arucuba bane barapfuye batandatu barahari turavuga abana ba Rujindiri mbere yuko bapfa nabo bari bazi kuririmba bari bazi gucuranga ni wowe wafashe umurage we ni jyewe wafashe ni wafatwa n'umuhungu ni wafatwa ufatwa n'umukobwa kubera iki impamvu rero yego bapfuye ari batoya wari kubifata yari ngira umaze kuko yari yagiye Bugande abandi bari barapfuye bapfuye ari bato ndagira ngo nkubaze mukaranye indi inanga ya Rujindiri so ukunda kurusha izindi ucuranga ukumva birimo neza rwamwiza rwamwiza nshuti yanjye ni rwamwiza kuko ngororaho twumva inanga nk'izo zigera muri miongo yagira ngo nta wundi murimo wagiraga icyo kintu cyatumye uzifata mu mutwe ndacyakiriho pe ndacyakiriho icyatumye
numuhogo ukagenderamo niki wiberaga kubibero bye wiberaga yabaga gufashe kurutugu mwarararanaga Yego. Ni ukuvuga mu bana bawe Karisuriya niwe bifashe naza n'umbase n'umuraje kari korahanga buri gihe niwe bifashe uyu niwe bifashe buri gihe umuraje uvugira ubufasha ni ukuva mu buzu kuruna none abana bo wabatugiye kari ngo mbabwira ari none mukuru wa karindwi wa karindwi nufa kugerageza ariko mukuru wabo yarabyize biramunarira kugenda cyane ariko Karisa we impamvu yaciye mu ishuri ariko naje nigeze gucemo amashuri arananira sibara no kuko ko ubona ga Francois wavuga yego mukecho karande mu muryango wose wa Rujidine watubwiye ko mubana bose ari wowe ninge rwose mu buzukuru nta wundi utari Karisa mu bandi buzukuru afite ahandi mu buzukuru se ba Rujidine yego ubu ku Rujidine se barahare hari abakobwa hari abahungu ntabuze gucuranga ntabuze kuruza ndavuga ufite umurage gucuranga nka Karisa ntabwo usibye uwo wa karindwi umurage wenda byiza we yagumye akabifata nubwo umwanya ubura ariko nyogoku Rujindiri we bakubwiye ko yabikuye byaramanutse bimwituraho yabivuze yigishijwe na mahwehwe sogokuru mahwehwe wamuvise mahwehwe namwumvise ubwo nari ntaraza mahwehwe se warundi mu mayoka mahwehwe ariwe mutware kazi tuzi mu mateka y'Rwanda ni uwo nguwo none uyu nguwo yarashinja amayoga ya bifuse igicunatiro ya muta muguza ariko reka tugere kuri Bernadette inanga baririmbye Tibyo kamenya ko ari Bernadette none se none ho rero kureta nkubira impamvu Bernadette yashatse kubumbikira yiga amashuri sibyo ashatse kubumbikira umuryango urabyanga none umuryango uravuga uti Bernadette ugiye kuba igicibwa ukuyita byaye ugiye kuzafuta byaye Bernadette bamukura mu bumbikira gusa nibwo bwo rero bavuga ngo yibye mutara mu byara bo hibye yimye gitara ni nyasenge ibyo byo gihe ah yego ko bavuga ko Rujindiri yarafite abagore bitwa Bernadette ni batarumwe ni babiri naje na mama mama muka kimenye yitwa Bernadette yego abagore bose ba bitwa Bernadette ari Bernadette yashyira mbere hari ikintu Rujindiri yifuza ari Bernadette atangirashyira mbere hari na Bernadette muka kimenye ariko baharyiza muka kimenye niwe mama ariko ari we Bernadette ni gute Bernadette yarongora ba Bernadette ni gute Bernadette yarongoye ba Bernadette gusa cyangwa babiri bose cyangwa yabitaga maze kubarongora ntabwo nari imari abakunzi bacu rero abatangaza ni gukesha tutabumara mu mwuka reka tumuhekire uko gitoya yego imihogo yose irangana abataramyi bacu reka tubibutse serivisi dufite ahangaha murabona inkono ahangaha n'imyuko harimo ibiryo gakondo ibimamiyo byo bije vuba ahangaha ubuza mugiye kwarika ubugari muteka ubugari no
umutsima hari harimo umutsima w'uburo harimo umutsima masaka harimo umutsima w'ingano ibijumba mugiye kuganura se ndabaza ariko sinde tuganura buri munsi kandi ni mu murisho ni buri munsi ni umuco wacu umuganura ni umurage wacu tuganura buri munsi hari harimo gatetse muzo masaka uyi umubyeyi akayiha umugisha akakuraga mata Yebuye twari kugira ngo twumve inganzo ubinganzo twayibirigise masaka uyu umubyeyi akakuraga mata akawiha umugisha akakuraga mata none bana mwumva kebo kagiwa mugarura amashi menshi cyane uyu mushyashya reka tumuhe ikiruhuko gitoya noneho twakira intore imihogo sirangana cyane imihogo sirangana nawe agenda afata agatsetse muzo ahasigaye mugeto abashe bashe cyane kuri papa sava papa sava sava ah ni ushimye cyane iki gikorwa yakozaga ha nakongera kuna muri nanga kwa rujindiri kwa gitaba ese ni itege waje kumera magara nyabo kese bwo kabyarana eda hanungwe mu byano hanyu mubone kubu yewe data we uriho ese uramfunganye wo kanyago we warakutse naragutse naragutse nayo marembo ya nuko nuko ikaze kuri uru ruvugira eh murakoze uyu muryango nakuze numva indirimbo zabo cyane cyane mu gitaramo bigergiye nkabanzi uwitwaga namaganya ndibuka ko yakoreraga kwa kobura gukura akunda kujya kukumva nyuma nza kumva ntakibabona inkora rero kuri radio dis nza kubaza ariko abantu bahora batugahurira tuvuga gusa ducuranga ibyabo babaho ntibababaho nza kubaririza rero barambwira bati baba ku mugina wa agenda unyuze na kabwondo unyuze rugubago bugakomeza icyo gihe ntago nasaga naho nasubitse kwigisha nsubukuye kwigisha ngo njye kwigisha mu cyongereza kuko igihe cyacu twigishaga mu gifaransa asaba umuntu ko yangeza aho hantu akaba ariho njya kwigisha mbasangayo rero abaza se ko nta gikoresho mu gifite bimeze barazaga ni mugoroba kuwa gatatu ngira tugatarama ndabaza se ko nta gikoresho bambwire ikibazo cyagize nsaba uwitwa Nzayisenga Sofia yamubwira nuzashakira inanga sinzi wayikuye ruguru iyo ngiyo mu Murera niya name ndarambwira ati niba ari uyijyanye natwe rega turabifashije Asha makeya yitike ndayibashyira gusa bambwiye yuko ata ntago ari iyi yindi yari yagutseho iyi ntago bifite igituza cyanyaga nzabarebera indi amashi menshi cyane nzabarebera indi ifatika akaba ari nka ka kandi kacu ka tutabizi noneho rero Graciano ni imyaka ishize birashoboka ko yarakiri mutoya nawe hari 2010 ntabwo bahinda no kuvuga ndavuga gucuranga inshurango yarafite icyo gihe wenda yarabyigaga ubu ntiyabarabimenye we yari yagacuranga ariko mukecu ninde mwishye gucuranga mvugane umva mumbabarire uyu mukecu uravuze ngo yagize gute uyu yigishwe nande gucuranga namwigishije mu kanwa urunyenanga ubundi bene wacu bagira mahari bagira mahari bagiye ishyari be bishwa ba medaliti bari bazi gucuranga kuko babanaga na medaliti uyu mwana yari muto yari murumuna wabo abaye muto noneho uyu mwana duhaye inanga bati gucurange bati uyu nguyu yati nzayiha mukecuru mukobwa rujindiri yemeye ko yima abana bakwigishaho nk'iminsi itatu noneho banyina
Mom.
Ndiye bahanze amaso batese turi kubarusha ubwiza muzabaza batureba guhamwe mwe amaze twatubye turi wa munyira batware ndi nyiramenya gahinga nkabinyimbishaka aje byumaje mukuruza tamwe ikomeka gese nzerwa marika basigara bose ndiye bahanze amaso nimutaho batuye batinye ndatikura kumaku